Yesu nashimwe bakristo bavandimwe bene data dusangiye Kristo n'agakiza kiwe Imana ibampere umugisha Imana nyiramahoro ibeze ngarutse nshaka ko twanira ku ijambo ry'Imana kuko nicyo kidukwiriye ibyo byo kurya byacu by'ubugingo nibyo byo kurya byacu by'ubuzima bw'ejo hazaza n'uyu munsi kuko nibyo bidukwiriye reka rero tuganira ijambo ry'Imana riboneka ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice byawo ni 11 umurongo wa mbere tugeze n'uwa 8 dusome mu izina rya Yesu Kristo hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya ikirorero cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza umusatsi we musaza uwo ni Lazaro wa wundi wari urwaye nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati databuja ukunda ararwaye Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa Yesu yakundaga Marita na mwene se Lazaro nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yarari maze iyo minsi ishize abwira abigishwa bati dusubire i Yudaya abigishwa baramubaza bati mwigisha amambere Abayuda bashatse kwaduterera amabuye none subiyeyo Imana itugire neza Imana idufashe mushiki wanjye mwene data iri jambo ry'Imana ndagira ngo akanya Imana iduhaye turiganireho kandi iraza gufasha ubugingo bwawe kandi hari icyo bishobora kuba rizanye ibisubizo by'ibibazo byawe muri iyi minsi umaze iminsi ufite kandi rizanye ibyiringiro by'ejo hazaza kandi rizanye ihumure ni inkuru ndende iyi nkuru ya Lazaro abantu benshi barayizi Lazaro uyu nguyu yavaga indi imwe nyine n'abakobwa babiri uwo bita Marita na Mariya kandi aba bantu uko bari batatu bari imfubyi musaza wabo rero yari Lazaro rero uyu nguyu Lazaro yaje gufatwa n'uburwayi ariko tutaragera ku burwayi Yesu yarabakundaga yakundaga kubasura abahanga mu bya Bibiliya batubwira ko yabasuraga gatatu mu cyumweru kandi abashakashatsi bavuga ko nta kintu kijyanye n'ibitunga umubiri yabashyiraga bijyanye n'ibyo kurya bitunga inda cyangwa ibyo umuntu yarya wakwibaza ute se iyo shuti yari shuti bwoko ki Yesu rero yabasuraga gatatu mu cyumweru urumva bari abana b'impfubyi nta mibereho myiza bari bafite ariko bari bafite inshuti nyashuti iruta izindi igihe kimwe rero kubera gukunda kujyayo haboneka urugambo haboneka amagambo Yesu baramuvuga n'abigishwa be urumva yagendaga ari kumwe n'abigishwa be 12 nawe wa 13 tekereza rero abantu kuza muri iyo serire muri iyo karitsiye muri uwo mujyi buri gatatu mu cyumweru abantu ari ruvunja zoka kandi abantu burya bakunda kugenzura no kubaza ikiba kibazanye habonetse urugambo rero haboneka amazimwe yo kwibaza ikiba kibazanye muri icyo cyaro haboneka ikibazo kandi abo basore babaga bahaje b'intumwa ntabwo bavukaga aho ngaho bari abavantara Imana itugirire neza Imana idufashe Mwuka Wera adufashe kugira ngo bisobanukirwe neza habaye ikibazo abantu nk'aho ikibazo cyagize abasurwa kigira abaturanyi ikibazo ntabwo cyagize Lazaro Marita na Mariya abasurwa gatatu mu cyumweru ngo wenda banibaza uburyo bazajya bakira abashyitsi ahubwo cyagize abatuye muri iyo karitsiye kandi bitabareba muri iyi minsi abantu bajya binjira mu bibazo bitabareba kandi bibareba babishyize ku ruhande
ikiro cyateje ikibazo gituma batangira no gushaka kubatera amabuye bavuga ko Yesu ngo aba yaje gusambana bavuga ko Yesu ngo aba yaje gutereta abo bakobwa ndetse n'izo soresore bazitaga soresore zinumwa ngo ko ziba zije kurya amasamake n'ubugari bwo bw'ingano kuko nibyo biryo Yesu yakundaga bifite icyo bisobanura mu buryo bw'umwuka mani dufashe mani tugire neza Yesu rero ababera ikibazo ahantu Yesu ubundageze iyo hari abapagani badashaka guhinduka Yesu abera ikibazo abapagani kuko bakeka yuko ibiri muri bo azabimenya bakeka yuko ibi byo bakora azabimenya bigatuma rero abapagani barwanya iby'Imana kuko imyuka mibi bibarimo nayo imenya ko hari umuntu udasanzwe wageze muri icyo gice bagatangira kumushakira impamvu ntabwo byatinze rero bamuteye amabuye barabirukana muri uwo mudugudu baravuga bati ntitubashaka ahantu iwacu buri gatatu mu cyumweru muzahanga hamwirwa muri urugo rw'imfubyi n'abapfakazi mugende mwabirarame mwabisamba mwambura mukoro amagambo menshi baramutuka Yesu rero ntabwo yari kuhareka kuko kugira ngo Yesu aguhombe ahubwo yaguhombya hanyuma Yesu yaje gutegura gukora operasiyo yohereje uburwayi kwa Lazaro ubundi buriya burwayi ni Yesu wabwohereje abantu benshi ntabwo babisobanukiwe amaze kubwohereza yabwohereje kugira ngo bazamutumeho none hazaza aje kugaragaza Imana muri ya jambo hari aho wasomye ngo iyo ndwara ntabwo ari yo kumwica ahubwo niyo kugaragaza imbaraga z'Imana cyangwa imikorere y'Imana cyangwa se ububasha bw'Imana kuko Yesu yasubije ibyazi bigaragare ko intumwa bari batumye Yesu ijya kuza yarayirebaga yarazi n'ikiyizanye kandi Yesu niwe wari wateje irya ndwara hari ibibazo Yesu ajya keza ariko atagambiriye guteza ibyago ahubwo agamije gukiza ibyago haleluya Yesu ajya teza ibibazo atagamije guteza ibibazo ucyumve neza icyo kinyarwanda ahubwo agamije gukiza ibibazo ariko wabireba ukabona yaguteje ibibazo oya aguteza ibibazo agira ngo agukize ibibazo Imana idufashe Imana itugirire neza buriya igihe kimwe Eliya yigeze guhura n'ikibazo cyo kubura amazi yo kunywa akagezi kahani kereti nako karakama hari igihe ibintu wari wiringiye bijya bishira ukabona ko Yesu yagutaye wakwigenzura kandi ukabona nta byaha ufite byatuma guta ariko nubona wageze muri icyo cyiciro ujye uhanga amaso umusaraba utuze hanyuma utegereze ubushake bw'Uwiteka haleluya karya kagezi kugira ngo Imana igakamye Eliya abura amazi Imana yari ifite operasiyo yo gukiza umupfakazi uwo mu mudugudu wita Iserefati uwo mupfakazi yari umukiranutsi si uko uwo mupfakazi ari wari uhari wenyine hari abapfakazi benshi ariko abapfakazi bari baracyuye abandi bagabo bari maraya bari abasinzi bari abapfumu bari abapagani mu yandi magambo bari abanyabyaha ariko hakaba umupfakazi umwe w'Iserefati wari usigaranye agafu kamwe n'amavuta mu mperezo haleluya yari asigaranye ibyo bintu uko ari bibiri ari buze kurya uwo munsi nabyo bitabahagije babirangiza bagahita bipfira ku bwa ya nzara Eliya yari yarateje muri Isirayeli kubera ibyaha byakorwaga n'umwami Ahabu n'umugore we Yezebeli izo ni inkuru musanzwe muzi hanyuma Imana rero burya ikamenya akagezi yafukuye akandi imaze kugakamya marayika w'Uwiteka abwira Eliya ngo genda Iserefati urasanga umupfakazi uri gutoragura udukwi ku irembo hari operasiyo mu yandi magambo mugutumyeho Eliya ahita ahaguruka aragenda mu yandi magambo Imana yakamije akagezi ifite umugambi wo gukiza umupfakazi w'Iserefati uko byagenze Eliya agacumbirwa ka gafu agakarangirwa no kwa tuvuta wambaza ngo yakaranze iki urya mupfakazi yakaranze amazi ashyiramo utuvuta hanyuma Eliya abona uko abo beza kawunga kamanuka katamuhanda mu muhogo Eliya arangije abasabira umugisha aravuga ngo aka kebo kakaburemo ifu niyo urwabya n'ukaburemo amavuta bibiri kambwira ngo na bugingo n'ubu umupfakazi cyangwa umunyabibazo wese wiringiye Kristo ntabwo ajya agira icyo abura iyo yiringiye Kristo kandi iyo yemereye ubushake bw'Imana Imana itugire neza ahangaha rero Kristo yabwiye intumwa bari batumye tugenda tubwirire Yesu yuko inshuti ya Lazaro yarwaye kandi ko arembye Imana idufashe ya ntumwa ihageze iravuga ite se ntabwo wamenye ibyabaye atashe ati ararwaye tugenda umbwire ngo indwara si iyo kumwica noneho ijambo ryatubwiye ngo asi ngo asibira kabiri amara kabiri none atanajyayo ngo iminsi ibiri ishize
abwira abigishwa be ngo nimuze tugende dusubireyo. Maze iyo minsi ishize abwira abigishwa bati dusubire i Yudaya. Abigishwa be baramubaza bati mwigisha, amambere abayuda bashatse kudute kuduhagurukira kwaduterera amabuye, none usubiyeyo? Iki gihe amaze kumva ko akwiye kujyayo, haleluya, Yesu hari igihe yumva ko akwiye kuza mu bibazo byawe, Yesu hari igihe yumva ko akwiye guhaguruka akaza kubikemura, ariko wowe ni wowe ukwiye kuba amaso, kuko Yesu niwe we azi ibyo agomba gukora. Iki gihe aba bigishwa amaze kubabwira ati tugende, bibutse ibyabaye ubushize ko bari bagiye kubatera amabuye, uwo bita Petero ashyira Yesu ku ruhande aramubaza ati rabi, rabi ni igiheburayo bisobanura ngo mwigisha. Reka nanjye nkubaze, umbabarire nubwo ndi mutoya, reka natwe tuguhugure. Yesu ati ngaho mbwira, uribuka ibintu byatubayeho? Baratwirukankanye, abakorodo fesi bari bagiye kutwica, polisi yaratwirukankanye bashaka kudufunga, tugize Imana turabacika, none ngo dusubireyo? Yesu yahajya arahazi n'ibyo akora arabizi, n'uwo ajya gukiza aramuzi. Imana idufashe. Nari mvuze ngo Yesu ahajya arahazi ibyo akora arabizi, n'uwo ajya gukiza aramuzi. Yesu yarababwiye ngo ese umunsi ugira amasaha angahe? Ugira amasaha 12. Ngo niba umuntu agenda ku manywa, se hari icyabasha kumutsitaza kandi yahabona? Mu yandi magambo yaravuze ati ngewe ibyo nkora mbikora ku mugaragaro, kandi ndi Imana, kandi ndi gukora ibyo Data wa twese wo mu ijuru yantumye. Mu yandi magambo nicyo yarashatse kubabwira. Nuko barahagurutse baragenda. Mbo icyabaye ni igikire, habaye kongera gukora kuvuga ngo noneho hariya ntabwo ari buducike. Abayuda baravuze ati uyu munsi ntabwo ari buducike, yarigenje ubushize yaraducitse, none umuntu yari inzi yapfa baranamuhamba, iminsi irashize ntiyanahageze. Ntitwababwiye ko ari umutekamutwe? None ubwo aje kuhinyurishwa ngo abone uko arya ubugari n'isamake, cyangwa abone uko asambana? None reka tujye kumugota, hariya turahamutsinda, uyu munsi ntaducike. Na bwa busore bagenda, aho bagendaga banyura ubwo ni ku gico, bahamaganaga barema ibico, baraza bagera bagirana kwa Marita na Mariya wibwe ko Lazaro we bari baramuhanze hashize iminsi. Yesu ahageze hari ikintu abantu, Yesu yahageze hari ikintu abanza kubaza, arabaza ngo Lazaro ari hehe? Haleluya. Yesu yiteguye kuza kugutabara, mwene Data mushiki wanjye, ariko arashaka kumenya ahantu uri. Ubundi Imana ijya gukiza ibanza kugukirisha ikibazo. Yabajije uwo bita Adamu ngo Adamu we uri hehe? Irongera ibaza ibaza Mose ngo icyo ufite mu ntoki ni igiki? Ntabwo ari uko Imana itabonaga yuko aho Adamu na Eva bari, si nuko Imana itabonaga ko Mose ari inkoni afite mu ntoki, ahubwo Imana ibigira ngo iguhe uburenganzira wisubirize uko ushaka, mubone gukorana cyangwa mubone gutandukana. Ni ibintu bibiri. Uko wayishubije bishobora kukuviramo gukorana nawe, uko wayishubije ushobora kukuviramo kudakorana nayo kuko wayibeshye. Hanyuma Adamu aravuga avugisha ukuri ngo numvise imirindi yawe ndihisha. Harya rero niho haboneka uburenganzira bwo kwisubiriza uko ushaka, ejo utazavuga ngo Imana yaraguhohoteye ngo cyangwa yabigushyizemo ku ngufu. Oya, ibi irakubaza ngo ese urashaka gukira? Hari ikintu rero Yesu abazi yageze kwa Lazaro, arabaza Marita na Mariya ngo Lazaro ari hehe? Haleluya. Hari icyo Yesu ashaka kukubaza muri iyi minsi, hari icyo Yesu ashaka kukubera igisubizo mu bugingo bwawe, ariko yaje asanga udahari, yaje asanga udahari. Ariko uyu munsi ndagusaba ngo uhabe, muri iyi minsi uhaboneke, naza asanga uhari. Imana idufashe. Ubundi kuza kuzura Lazaro, ntabwo Yesu yazanywe no kuza kuzura Lazaro, ahubwo yazanywe no kwerekana ubucuti bw'umwihariko Lazaro yari afitanye na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. None se muri icyo gice nta bantu bari barapfuye? None se muri icyo gice nta bantu bari barahambwe? Kuki yazuye Lazaro wenyine?
nubu chuti bw'umwe hariko bwazanye Yesu. Yesu aza kwerekana urukundo afitanye n'urwo rugo kugira ngo amagambo ashire ivuga Imana idufashe. Ubundi Yesu yagiye kubizura arabanza kareka bikabora. Yaza kuza kuzura Lazaro amaze umunsi umwe, hari amagambo abatekinisiye bendaga kuvuga. Icyambere bari kuvuga ko bamuhambye ataranuguka. Icya kabiri bari kuvuga yuko nubundi atari yapfuye nk'uko nabivuze bwa mbere, kandi ikindi ntibari kwemera ko yamuzuye. Ariko Yesu arabanza kabireka bikabora. Hari ibyawe byaboze muri iyi minsi, hari ibyawe byakunukiyeho, hari ibyawe ubona ko nta byiringiro by'uko byakongera kuzuka. Ariko mwene data mushiki wanjye, turi gusoza nagusabaga ngo ugire kwizera ku bw'aya magambo. Yesu iyo bimaze kunuka nihaza kugira ngo naza kuza kubikiza batavuga ngo nubundi byari bikiri bizima. Haleluya. Uruzana urwitwazo ngo avuge n'ubundi ngo yarakirimwa kuka. Yesu azashize iminsi ne Lazaro inyo zari zamugeze mu mukondo. Hari ahantu habora vuba ku mubiri, namwe murahazi, mu mukondo, ku mazuru, ku munwa, mu matwi, ndetse na hahandi nashatse kuvuga ngaha. Niyo mpamvu izo nyo zari zarahageze muri ya minsi ne zumvise Yesu aje, izo mu mazuru ziravuga ngo turarye iki noneho ko bose yaje. Haleluya. No, izarimo zirya umukondo ziravuga ngo turatungwa n'iki ko bosi yaje, nyirubugingo, nyiragakiza, nyiri kuzura, ushobora byose. Mvugira ngo amina. Kandi kwaje azanye ubushobozi budasanzwe. Buri runyo rwose rutangira gutora umurongo rujya gushakisha aho ruza gucumbika, kuko nyirubuzima yaraje. Haleluya. Ndafashijwe cyane. Cyazana nawe ngufashwe. Nyirubuzima, nyirubugingo, nyiramagara, nyiriteka ryose, uci iteka uvuga bikabateka bigakomera, yari amaze kuhagera. Inyo zose n'umunuko byose bitora umurongo, rupfu na kuzimu birashwarwa. Haleluya. Abantu bose batangira kurebana ngo tuze kureba, babona arategeka. Yesu ntabwo ajya kubikoraho, ahubwo arategeka. Nabwo ngo hari ibyo akoraho, hari ibyo ategeka, hari n'ibyo yirukana ahagaze kure. Yaravuze ngo abamuboshye ni bande, baramuzitura ngo nabyuke. Arabyuka aricara, nimumugaburire. Aramugaburira, baramugaburira, aramuhamagara ngo Lazaro, arabyuka aricara. Haleluya. Urya munsi yashaka yari guhamagara abapfuye bose bakazuka, ariko yari yaje kuzura Lazaro kugira ngo agaragaze ubucuti bw'umwihariko yari afitanye na Yesu. Wowe muri iyi minsi ni uwuhe bucuti ufitanye n'Imana? Mwene data mushiki wanjye, ni bucuti ki ufitanye n'Imana muri iyi minsi? Ariko ndagusaba kugira ngo ugirane urukundo n'Imana. Imana yiteguye kuza kuzura ibyawe byaboze. Business zawe zarapfuye, ibyawe byaranyazwe, n'abawe barabuze. Ariko Uwiteka ashobora byose. Uwafashe umugore utakijya mu mihango ariwe Sara, akamuha umwana atakijya mu mihango, uwo nguwo uko yararejo. Haleluya. N'uyu munsi ni kwakira mwene data mushiki wanjye, izere Yesu Kristo urakira. Ubucuti Lazaro afitanye na Yesu nibwo buzura Lazaro, ntabwo buzura abapfuye bo muri iyo karitsiye, buzura Lazaro wenyine. Kwizera kwawe niwe kubasha gukiza. Kwizera kwawe gushobora kuzanira umuryango wawe amahoro. Kwizera kwawe gushobora kukuzanira ibyo wari waranyazwe. Kwizera kwawe gushobora gukura mu buhunzi. Kwizera kwawe gushobora kugutura gutaha muri gakondo. Kwizera kwawe gushobora gutuma uri mu gihugu ubona nawe umutekano n'amahoro. Kwizera kwawe gushobora gutuma abana bawe nawe biga neza. Kwizera kwawe gushobora gutuma nawe ubona akazi. Kwizera kwawe gushobora gutuma nawe wambara ukaberwa. Kwizera kwawe gushobora gusunika imisozi igakurwa hayo. Haleluya. Mwene data mushiki wanjye, wowe wumvise ijambo ry'Imana, ndagusaba gucira Imana bugufi, ukizera kandi ukubaha Imana, kuko n'abantu twagiye tububaha ariko nta kintu batumariye, buracya bakaguhinduka. Ariko Uwiteka ntabwo ahinduka. Wumvise ijambo ry'Imana, Uwiteka aguha umugisha, kandi uwo wakoze ibyaha ukamenya Imana uyibwire ngo Mana babara ibyaha byanjye n'ibicumuro, unyejeshe amaraso y'igiciro cyinshi, nanjye mpinduka umwana wawe, ndeka kuba umwana w'ikirara. N'Uwiteka n'umugarukira, nawe arakugarukira. Imana nyiramahoro ibeze kandi ibahe umugisha. Sinzi n'inginga nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, murakoze. Amen.